Turashima Imana ku munsi mwiza nk'uyu nguyu, munyemerere mbanze nsuhuze abantu bose badukurikiye kuri Yongwe TV. Uyu munsi ni umunsi mwiza, ni umunsi w'umugisha, ni umunsi wo kwemera Imana bushya. Haleluya. Nk'ibisanzwe turi mu mwanya, tugeze mu mwanya w'ikiganiro umuco n'umuryango byo shingiro ryo kwemera Imana. Nk'ibisanzwe mugezwaho n'itorero DNPS mu Rwanda, rifite icyicaro gikuru Arusha muri Tanzania ndetse no mu Rwanda mu karere ka Kayonza aho dukorera hariya muri Rwinkwavu. Yesu nashimwe cyane. Ikiganiro rero mugitegurirwa bisanzwe na ngewe Pastor Karemera James, muramenyereye. Tumaze iminsi tuganira ku burere mboneragihugu, aricyo twise umuco n'umuryango, mu burere mboneragihugu bw'igihugu cyacu, ari ryo shingiro ryo kwemera Imana. Munyemere rero mbasuhuze kandi mbakira muri iki kiganiro. Yesu nashimwe cyane. Uyu munsi nari nababwiye kuwa kabiri ubwo mperuka hano, babwira ko kuwa gatandatu tuzaba turi kumwe n'umushumba dukorana umurimo Pastor Nkuba, ariko kubera umurimo w'Imana turimo kubwiriza hariya hepfo kandi urimo kwaguka, uyu munsi Nkuba ntago yabashe kuboneka, yagiye mu butumwa bwiza ahandi hantu twari turimo dutangiza itorero. Yesu nashimwe cyane. Ariko ntabwo nabyihoreye gutyo, nabatumiriye umushyitsi mu kanya nza kwakira kugira ngo tuganirize namwe abaganiriza. Reka rero mbanze dutangirane isengesho nk'ibisanzwe, dushima Imana kandi twiragiza imitima yacu kugira ngo ituyobore muri iki kiganiro turimo kuri uno munsi wa none. Reka dusenge. Mana, turagushimye mu izina rya Yesu kandi tuguhaye ikaze mu mitima yacu, mu bugingo bwacu, mu matwi yacu, mu byiyumviro byacu kugira ngo uganze. Data, tugeze hano kuri televiziyo ya Yongwe, tugiye gutambutsa ijambo ryawe, tubwiriza ubutumwa bwiza abantu bawe wiremeye. Nuko ndasabye kugira ngo iri jambo rigere kuri buri wese kandi uwo rigeraho umuhe kuryumva neza no kugira ngo rimubohore. Izina ryawe rihimbazwe. Turakwakiriye rero kandi twakiriye buri wese uri kuri televiziyo kugira ngo ahabwe umugisha kubw'inyigisho nziza, ahabwe umugisha kubw'ubutumwa bwiza, ahabwe umugisha kubwo kuba hano twebwe ubwacu tuje kubwiriza. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, dutangira ubane natwe, dusoza ubane natwe. Buri wese uri buhamagare agisha inama, atanga igitekerezo, ndamusengeye kugira ngo umuhereze umugisha. Buri wese ukurikiye ari mu rugo iyi televiziyo, hanze y'u Rwanda, muri Tanzania nk'uko mbizi ko badukurikiye kano kanya, bose ubahereze umugisha mwami. Turakwakiriye rero, turahitse umwuka wera kugira ngo atuyobore, kuko niwe mugenza wacu, niwe mushorera wacu, niwe mwigisha wacu mwami. Mu izina rya Yesu uwo mwuka tumanukire kugira ngo ibyo tuvuga ntibibe ari ibyacu, ntibibe ari ubwacu, ntidushyire mu bwenge bwacu, ahubwo umwuka wawe wera bari uyobora. Nuko rero hesha umugisha buri wese mu izina rya Yesu uri bwungukire muri iki kiganiro. Ikuzo n'icyubahiro ni ibyawe, dusabye twizeye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen, amen. Murakoze. Munyemerere nsuhuze abantu bose badukurikiye kuri televiziyo Yongwe TV. Uyu munsi ni umunsi w'umugisha nk'uko natangiye mbibabwira, kubera yuko turi kumwe n'umukozi w'Imana, ariko mbere y'uwo mukozi w'Imana turi kumwe n'umwuka wera. Umwuka wera niwe uturindira ubugingo nk'ibisanzwe kubemera Imana cyangwa kubemera umwuka wera, ariko nta n'utawemera kuko imyemerere yose iyoboye isi haba harimo umwuka w'ubugingo. Kuko mu irema ry'umuntu nk'uko twabiganiriyeho, twasanze Imana yararemye umuntu, hanyuma irangije imushyiramo iby'ubugingo, ariyo kamere yayo. Ngira ngo ni nayo shingiro ry'ikiganiro cyacu, umuco n'umuryango. Nyuma yo kumuhemekeramo umwuka wayo, yari imwihaye, yari imwishyizemo, wa muntu yarahawe ubumana. So rero imyemerere iyo ariyo yose, nemera ntashidikanya ko yaba ishingiye kuri iryo hemwa ry'umuntu. Tubahaye ikaze rero mwese abadukurikiye mu majyepfo y'igihugu cy'u Rwanda, mu burengerazuba bw'igihugu cy'u Rwanda, mu majyaruguru ndetse n'iburengerazuba, hanze y'u Rwanda, Arusha muri Tanzania, Katesh, abantu bo muri Katesh hariya muri za Babati baradukurikiye, za Karatu, za Ndenaya Kindi, hariya abapasiteri b'inshuti zanjye kandi televiziyo barayikurikira umunsi ku munsi, nabo ndabashuhuje. Hariya mu gihugu cy'Ubugande za Cyenkwanzi, hari inshuti zanjye, televiziyo rwose barayikurikira cyane kandi bamaze iminsi batwereka ko banyotewe cyane no kumva
ikiganiro umuco n'umuryango nk'uko mugitegurirwa n'itorero DNPS mu Rwanda. Yesu nashimwe cyane. Hanyuma rero mbere yuko dukomeza reka mbanze mbakirire umutumirwa wacu uno munsi wa none. Ni umugabo w'Imana, Imana igiriye neza, ni umuhungu wanjye, dukoranye umurimo w'Imana, ubuhamya bwe ndabuzi, kandi Imana yamugiriye ubuntu imuhereza umwuka wo kumenya. Yesu nashimwe cyane. Umwuka wo kumenya, uyu munsi ni umugabo, ntabwo ndi bumuvugeho byinshi kuko arahari, ari bwivuge mu kanya ntaza kumupfobya mu byubahiro bye. Yesu nashimwe cyane. Ubwo aratangira twibwira, turakwakiriye utangire twibwira amazina yawe, uriwe, ese mu matitire pasiteri, bishopu cyangwa uri na apotre, bose baremewe kwakirwa muri iki kiganiro. Reka tukwakire mu izina rya Yesu. Turabashimiye mu izina rya Yesu. Amazina yanjye nitwa Ntamujinya Emmanuel, ndi umumisiyoneri. Amen. Ndi umumisiyoneri, Imana yampaye umugisha. Amen. Nyobora minisiteri y'Urutare, Imana iduhane umugisha. Uti ni Manuel Ntamujinya. Ndi umupapa. Uri umugabo. Aha, Imana iguhereza umugisha cyane. Mfite umudamu n'abana babiri. Ntuye mu Gasyata. Uwo ni umuryango wuzuye. Ni umuryango wuzuye. None se Ntamuji, uti ndi umuntu Imana yahaye umugisha, ndi umumisiyoneri. Tutarajya kure, abadukurikiye bumvishije umumisiyoneri, bumva mwapotere wenda nkawe navuze. Ese misiyoneri ni iki, ni muntu ki? Umumisiyoneri, ijambo umumisiyoneri ni ijambo ryumvikana, ni uburyo bwo kugendesha agakiza, ariko se uyu mumisiyoneri ni muntu ki? Urakoze. Misiyoneri mu magambo make ni intumwa. Amen. Ni intumwa y'Imana, ako gakiza k'Imana. Kera niwe witaga apotere burya. Yego. Niwe ari apotere. Niwe ari apotere. Ubu ni intumwa na apotere, intumwa na apotere, ariko ubutumwa bufite misiyo. Yego. Imana iguhereza umugisha cyane. Urambwiye uti uyu munsi mpagarariye minisiteri yitwa Urutare. Doc Ministries. Aha, Imana iguhe umugisha. Ese mu buryo wahamagawe, mu buryo ukora nka Ntamujinya Emmanuel, kuko nigeze kugukurikirana nkuko tumaze igihe dukorana ubutumwa bwiza, hari ahantu wigeze ugaragaza ko uri umuntu wakiranye n'ingwe, ugakirana n'ibikomeye nk'ibyo ngibyo. Ese nk'abantu babyumva babibona kuri za YouTube uyu munsi bakaba bakubona imbona nkubone kuri televiziyo Yongwe, wababwira iki kuri ziriya ngwe? Byari bimeze biti? Dusangizeho gatoya cyane. Ni ibibazo nk'uko turi hano ku kiganiro cy'umuryango, ngo abantu barashaka kukureba rwose mu maso, ureba muri turi kamera. hano ku kiganiro cy'umuryango. Amen. Burya umuryango ndawuzi cyane. Yego. Uri umuryango ndawuzi cyane. Njyewe meze nk'uwabaye mu miryango myinshi, igera mu miryango irenze 10, ariko nkagera n'umuryango mvukamo. Ubwo rero iyo ngwe cyangwa iyo nzoka cyangwa ubwo buzima nubwo mu muryango mvukamo. Amen. Ubwo ufite byinshi, uziganye byinshi, ubwo uzabituganirira ubutaha nitugutumira. Nzaza mbibabwire. Imana iguhereza umugisha cyane. Gusa iyo ngwe niyo nzoka naho navukaga, naho narerewe, naho mvuka. Ni byari bigize uriya muryango wanyu uvukamo. Aha, Imana iguhereza umugisha. Reka rero nyirizina dutangire dutanga umurongo wa telefoni muhamagaraho, ariko nk'ibisanzwe iyo tukiri mu kibwiriza twemera ko ushobora kohereza ubutumwa bugufi kuri telefoni ngendanwa 0788 47 Reka nyisubiremo kandi murayibona mwese kuri ekara za televiziyo zanyu. 0788 47 ugatanga igitekerezo cyawe, ukabaza ikibazo se kubatumirwa, haba ku mutumirwa cyangwa nanjye, turi busome ubutumwa bwanyu. Mu butumwa bwo twagenda tubusomamo hagati nta kibazo, ariko mu musozo turi butange iminota mike yo kwakira abantu, kubumva mutanga ibitekerezo mu buryo bwo guhamagara. Aka kanya rero reka tuvuge tuti
itorero DNPS mu Rwanda nk'uko nababwiye ko rikorera mu karere ka Kayonza, hari ahantu twagiye gutangiza umurimo w'Imana no munsi wa none, kandi twagombaga kubihuza n'ikiganiro kugira ngo dutambutse ubutumwa bwiza kuri televiziyo, hanyuma bariyo nabo bagende bakora umurimo w'Imana. Turi muri Rwinkwavu, uyu munsi turimo gutangira umurimo w'Imana muri Kabare, aho naho n'ubundi ni mu karere ka Kayonza. Reka rero mbonereho gusuhuza abanyakabare hariya hakurya, abanyarwinkwavu, Kabarondo, muri Ngoma haruguru baradukurikiye cyane, bajya baduhamagara batanga ibitekerezo byabo. Muri Kayonza hari Cedric, ndamusuhuza kuko yavuze ati nyuma yo kubishimira rwose ndashaka kuza ndumuvuga butumwa, mpagarariye itsinda ry'amasengesho hariya mu karere ka Kayonza. Nawe turagushuhuje kandi tugusabira kugira ngo Imana muri iki gihe igendane nawe muri ubwo butumwa bwiza utambutsa muri Kayonza. Hanyuma Pastor Nkuba, ahari Imana imushyigikire, uyu munsi hari umurimo ukomeye cyane. Turaba turi kumwe nawe ku wa kabiri w'icyumweru gitaha nk'ibisanzwe. Twababwiye rero ko ikiganiro gitambuka buri wa kabiri saa 11 kugera saa 12, hanyuma kikongera gutambuka ku wa gatandatu saa 7 kugera saa 8. Reka twinjire rero mu ijambo ry'Imana nyirizina n'umutumirwa wacu. Ikiganiro ni umuco n'umuryango mu burere mboneragihugu, ari byo shingiro ryo kwemera Imana. Abemera Imana rero na bagaragara muri uyu muryango tuvuga, abemera Imana na batorejwe mu muco wa Gikristo. Abemera Imana, haleluya, ni bamwe buzuye izi ndangagaciro. Iyo tuvuga umuco ni indangagaciro za buri kintu, ni ukuvuga indangagaciro nyarwanda, ubwo ni umuco wacu wa kinyarwanda. Indangagaciro za Gikristo ni umuco wa Gikristo ushingiye ku myemerere, ushingiye kuri Bibiliya nk'ijambo ry'Imana nk'uko tubibona. Reka rero ne gutwara umwanya munini, nongere mbibutse nomero ya telefoni wa kwandikaho ubutumwa buto, hanyuma mu minota ya nyuma turi bubemerere muhamagare nk'ibisanzwe mutanga ibitekerezo. Hanyuma turi bugire umwanya rero wo gusengera abantu. Ibyifuzo ni byinshi, ababa baduhaye ibyifuzo bari byinshi. Hari abo dusengera badusanze hariya Igahanga, aho nababwiye uhamagara telefoni nkakuyobora, ni hariya hafi rwose y'umurenge, ntabwo ari kure. Turacyarimo gutunganya amasuku kugira ngo tujye tubona aho twakirira abantu. Dutanga ibiganiro byiza, ari byo bita ubujyanama, ku kugira inama ku bibazo bitandukanye. Nk'umushumba uba warasigiwe amavuta kugira ngo ayobora abantu b'Imana, ntago bayobora mu bundi buryo, ni ukubasengera, ni ukubayobora uburyo ki ikibazo barimo bashobora gutera intambwe yo kukivamo. Hanyuma rero kuri ya telefoni n'ubundi niyo uhamagaraho nkagufasha mu gihe gitoya. Turaba tubabwira biro aho dushobora kubakirira, kubaha umwanya uhagije wo kubasengera, wo kubagira inama, wo kubahugura mu buryo bw'imyumvire itandukanye, kuko nabyo tuba twarabihamagariwe. Imana ibahereze umugisha. Rero reka turebe umutumirwa wacu. Nta mujinya. Nta mujinya bivuga iki? Nawo bivuga ko nawo hari umujinya. Ntawo ni umujinya nawo, kandi naryo ni izina ry'amateka. Nta mujinya uhari nyine, nta mujinya uhari. Ariko papa yitwaga Andrea, yego, yanyise nta mujinya, byavuga ko ari nta mujinya wa nyina. Nta mujinya wa nyina. Hari ukuntu yari abanye nawe, rero hari byinshi yamukoreye byakamuteye umujinya, ariko abona Yasine nta mujinya, nta mpamvu yuko mugirira umujinya, kandi Imana yabahaye umwana w'umuhungu. Nitwa nta mujinya wa nyina. Imana iguhereze umugisha rero, nta mujinya. Turareka tukwakire. Wavuze uti hari ubutumwa bwiza mfite, cyane cyane kuri iki kiganiro cyiza cy'umuryango. Twakwakira noneho ugatambutsa ubutumwa bwiza wageneye abanyarwanda n'abandi bose badukurikiye kuri Yongwe TV. Imana iguhereze umugisha cyane. Imana ibahereze umugisha. Turabashuje kandi nanone abakurikiye Yongwe TV. Mfite ijambo tuvugaho ryerekeranye n'umuryango. Dusoma mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri, ibice bya 12, umurongo waho wa mbere tugasoma n'uwa kabiri. Ni ijambo ryiza cyane, kandi Imana aho umugisha buri muntu wese dukurikiye. Reka dusome mu izina rya Yesu. Aya niyo mategeko n'amateka mukwiriye kwitondera mu gihugu Uwiteka Imana ya isekuruza banyu ibahaye guhindura. Muzajye muyitondera igihe cyose muzabaho mu minsi. Nimuzabure gusenya ahantu hose amahanga muhindura
yakoreraga imana zayo no ku misozi miremire no ku migufi no munsi y'igiti kibisi cyose, kandi muzasenye ibicaniro byabo mugahombagure inkike z'amabuye mubatse, mutwike ibishushanyo babaje, Imana ibahereza umugisha. Reka turekeraho. Imana yari ibabwiye, ni umuryango yari imubwira, ni umuryango wa Isiraheli. Abisiraheli bigeze babaho mu buzima bw'uburekwa. Hari umugabo witwa Aburahamu wabyarwaga na Loti. Imana yamusanze ahantu yari iwabo, bari bafite ibigirwamana nk'ibyo kwa Andereya. Bari bafite ibigirwamana. Andereya ni so. Andereya ni papa. Yego. Bari bafite ibigirwamana by'iwabo. Haza kubaho ko Aburahamu niwe wabirindaga, niwe wabicuruzaga, niwe wabaga bicunze. Imana iza kumusanga ahantu acuruza ikigirwamana cy'urubyaro, ariko yarabuze urubyaro. Imana iza kumusanga, iramuhamagara, iramwiyereka, iramubwira ngo va kwa Sotera ujye mu gihugu nzakwereka, nzaguha umugisha. Amen. Aburahamu yumvira Imana. Bivuze ngo kugira ngo ube umuryango ubeho nuko umuntu yumvira Imana. Iyo wumviye Imana umuryango ubaho. Kandi uyu muryango wa Aburahamu ahagurukana n'umugore we witwaga Sarayi. Icyo gihe nawe witwaga Aburahamu. Umugore witwaga Sarayi, bajya mu gihugu Imana yabahaye, aricyo cyitwaga Kanani uyu munsi. Noneho bagezeyo, Bibiliya ivuga neza ngo Uwiteka Imana ahereza Aburahamu umwana witwa Isaka mu myaka yatambutse yashize myinshi, aho yari amaze kubyara Shimayeli, aho Mariya aza kubyara witwa Isaka. Aburahamu ajya gutamba igitambo ku musozi witwa Moriya. Yego. Umusozi witwa Moriya agiye kuhatamba igitambo, aza gusinzira. Asinziriye inkongoro zirakirya. Imana isezeranya Aburahamu, iramubwira ngo kuva usinziriye ukarangara wageze imbere yanjye, urubyaro rwawe ruzamara imyaka 400 mu buretwa. Iyo myaka 400 niho habayemo ko Aburahamu amaze kubyara Isaka, Isaka abyara Yakobo, Yakobo abyara abahungu 10 kuri Leya n'abahungu 2 kuri Rasheli. Akimara kubabyara havamo uwitwa Yosefu w'umuhererezi. Uyu Yosefu niwe agurishijwe na bene se. Yego. Agurishijwe na bene se, amugurisha n'abanyamahanga. Abanyamahanga bagiye bamugurisha na Potifari. Yosefu yanga kuryamana na muka Potifari, ajya muri gereza, ava muri gereza aba umwami. Amen. Kugira ngo ijambo ry'Imana risohore, nuko mu kuba umwami yabaye umucunzi, acunga ibyo kurya byari hari, inzara itera iwabo, abiwabo baraza, Yosefu abatuza mu Egiputa gutyo. Noneho Farawo arapfa, himikwa Farawo utabazi. Farawo utabazi wimitswe niwe yapanze kubababaza. Rero arababaza, Imana irabireba. Mu bice bya 12, mu bice 2 umurongo wa 12 mu Kuva, harabango nuko Abisiraheli batakira Uwiteka. Wari umuryango, wari umuryango wa Isiraheli wubaha Imana. Kugira ngo ijambo Isiraheli ribeho, ni Yakobo yitwaga Yakobo, yitwa umuriganya, akirana na marayika avuye kwa Labani. Amaze gukirana na marayika, marayika aramuba mu rukerera. Marayika abaza Yakobo ngo urashaka iki? Yakobo ati nitwa Yakobo, bisobanuye umuriganya. Marayika avuga ngo uyu munsi ntuzongera kwitwa Yakobo, Isiraheli niryo zina ryawe. Amen. Isiraheli riba gutyo rero. Nibwo uwo muryango wa Isiraheli ngo watakiye Uwiteka. Bice 2 umurongo wa 12 mu Kuva, harabango nuko Abisiraheli batakira Uwiteka, gutaka batakishwa n'uburekwa kurazamuka kugera imbere y'Imana. Imana yumva umuniho wabo, imenya uko bameze. Ifata witwa Mose, irabango genda ubakure mu Egiputa, ubajyane mu gihugu n'abasezeranyije. Ubu natwe hano turi mu gihugu Imana yadusezeranyije. Nibyo. Iki gihugu turimo no kubera Imana kidusezeranyije, niyo mpamvu ari igihugu cyacu. Amaze kuza kubatwara, ugeze mu bice 12 umurongo wa 12 mu gitabo cyo Kuva, arimo ijambo rivango nuko Uwiteka abwira Mose ngo ubwire umuryango wawe wa Isiraheli bica umwana w'intama. Bica umwana w'intama, buri muryango wose ushyira amaraso ku gikomanyizo cy'umuryango wabo. Noneho ubwo umurimbuzi aza kurimbura, ararimbura ifura za Egiputa n'uburiza bw'amatungo. Mwebwe Abisiraheli, mwebwe imiryango yumvira Imana, nta cyako kizabageraho, nta n'imbwa zizabamukira. Umuryango muri make ngo nakubwiraga ko umuryango iyo wumviye Imana urakira, nubwo haba hari ibyago bimeze bite, Imana ibaburira kugira ngo umuryango ukire. Hano rero bamaze kwambuka inyanja,
bambuka Yorodani, bambuka inyanja itukura, baraza bagera mu kibaya cy'Imowabu, barahagandika, aribwo Balamu ashaka kubavuma, bava mu kibaya cy'Imowabu bazenguruka barenga ahitwa Sowari bugufi bw'i Sodomu n'i Gomora, nibwo Imana ahamagaraga Mose. Hano hari ijambo rero rivuga ngo nuko Uwiteka Imana abwira Mose umugaragu we, aramubwira ngo igihugu mbahaye guhindura nk'umuryango wanjye noranyije, nk'umuryango wanjye mamagaye. Bivuze ngo umuryango ubwawo hari ibintu ushinzwe guhindura. Kugira ngo habeho umuryango nuko hari ibintu umuryango uhindura. Iyo umuryango utaragira ibintu uhindura ngo wumvire Imana, Imana ibabwira ibintu muri buhindure, ntabwo uwo muryango uba witwa umuryango. Umuryango ugira umuco wabo, burya n'Imana igiye guhamagara iguhamagarira mu muco. Mu muco niho igusanga, kandi iraza yagusanga muri Omani ikakubwira yuko uri bwiyambarira ikanzu kandi ntibikubuze kuba umukirisitu. Wajya muri Tanzania ugasanga uraza kwiyambarira ka kabindo babinda hano, ariko wakageza mu Rwanda abarokore bakakwirukankana. Aho rero mu muco niho Imana ihamagarira. Aho mu muco Imana nawo guhamagarira, ni nkako yabwiye Didiyoni yavuga ngo wowe uri umunyembaraga mu muco y'iwanyu. Nubwo Didiyoni ari umunyantege n'umuhungu wa Yowasi, Imana yabonaga ari umunyembaraga mu muco y'iwabo. Iramureba ibona mu biwabo niwe munyembaraga, iramuga ngo wowe genda uko imbaraga zawe zingana. Bivuze ngo Imana igusanga mu muco wawe ikaguhamagariramo kandi ikagukoreshereza muri wa muco wawe. Ntabwo ijya hirya yawo, ntabwo ijya hirya. Naho uzasanga hari umugabo udashobora, hari ahantu usanga nusoma igitabo cyo gutegeka cy'ibyakozwe n'intumwa, harimo ijambo rivuga ngo umuco w'Abayuda wemeraga ko umuntu yakebwe ku mubiri, kandi Umuyuda n'Umusamariya ntibasangire. Noneho igihe uwitwa Koruneliyo yaryamaga akabona Imana yabonye uwitwa Petero atari bujye kwa Koruneliyo, bisaba Petero ko Imana imurotesha, ngo imanura ikinyita cyariho inzoka zizira, ibikiri, inyamaswa zose, iramubwira ngo bagurye. Aravuga ngo ntabwo ndarya ikizira kuva navuka. Imana ibwira Petero ngo ikintu Imana iziriye ntabwo kiba kikitwa ikizira. Igihe Imana ikiziruye. Naho uzasanga mu magambo harimo ijambo rivuga ngo urinde ucira urubanza umuntu imbere y'umuhamagaza ari hahagaze. Umuhamagaye ni hahagaze, none uri guca urubanza. Kubera iki? Aho ni imico runaka, abantu batazi umuco bakunda kubeshyera umwuka bagakora ibidakwiriye gukorwa. Noneho Petero nawe yashatse kubeshya kandi ari umunyamwuka, ashaka kwanga kujya kuvuga ubutumwa mu banyamahanga. Imana rimwereka ibyo, iramubwira ngo icyo Imana izira ntabwo cyitwa ikizira. Akiva mu zo nzozi nuko ibirenge by'abazanye inkuru baturutse kwa Koruneliyo bari bageze imbere ye, iramubwira ngo hari umugabo witwa Koruneliyo, ni umunyamahanga, jyayo genda umwitabe n'igihugu. Bo rero abanyamahanga ntabwo bemeranaga n'Abayuda. Abayuda bakimara guhamagarwa bagize umuco wabo, bafata umuco wabo. Niho uzasanga ngo umuntu umwe ngo yajyaga i Yerusalemu ahura n'abambuzi, ngo umutambyi amunyuraho, nta cyaha umutambyi yakoze. Umuco wabo wangaga ko umuntu akora ku gihumanye kandi ari umutambyi. Ni ukuvuga ngo uyu mutambyi abantu benshi babona mu ishusho yo kuba yarirengagije uriya muntu wari wagize ikibazo, yari ari mu nshingano z'umuco cyangwa yari yubahirije umuhango wari umuco. Yari umuco, kandi umuco w'Abayuda n'umuhango wabo wa gitambyi namwemeraga gukora ku gihumanye. Kuko bambaraga ikabutura y'umweru, bakambara ikanzu y'umweru, bagakenyeza umushumi wa efodi, bakambara imiryango 12 ya Isirayeli mu gatuza. Noneho mu rugendo rwabo barimo bagenda nta gihumanye bemeraga gukoraho. Niyo mpamvu umutambyi kera muri icyo gihe cyabo cy'umuco wabo nta mutambyi wajyaga mu rukiko ashaka bari nyina uri mu rburano. Na Yesu bajya kumuca urubanza ngo abatambyi bagumye hanze. Uwo ni umuco rero. Ariko biremewe ko mu muco wacu umutambyi yaba n'umuyobozi w'urukiko rwose, nabyo bikaba ni umuco wacu, kubera ko Yesu hari uko yagennye ku uyu muco. Yesu we yaje guhuza imico yose, yemera ko amahanga yose n'indimi zose n'amoko yose n'imico yose byose bikusanyirizwa bakitwa intama ze. Amen. Nta kintu ahinduyeho, arabaha amahanga yose, indimi zose, mwese abarushye n'abaremerewe mwebwe musange igihe mbaruhuka. Bwana nta mujinya, ntabwo urasoza, ariko naringize kugira ngo nkubaze kuri iri jambo rigarutse inshuro nyinshi, wenda abadukurikiye kuri televiziyo bashobore kubyumva. Wavuze uti umuco w'abanyamahanga. Ese aba banyamahanga barimo kuvugwa muri iri jambo wasubiyeho inshuro nyinshi,
tubashushanya gute? Kuko iyo turi hano tukabona umutanzaniya tumwita umunyamahanga, wa umutanzaniya tubona hariya hakurya natwe akatwita umunyamahanga. Turimo turafasha abantu mu buryo bwo kubasobanurira cyane. Hari n'ikiganiro twatambukije ubushize, wenda twaza gutumiramo nanone, cyo kugaragaza ukuri kw'iri jambo turimo dusoma n'ukuri kw'ibivugwa hanze tukabihuza gute. Ibyo byagendanaga n'itorero ryo hambere n'itorero rya none. Uyu muco wacu twari turimo tuvugamo ko hakomeje kuzamo ijambo ngo abanyamahanga ni bantu ki muri Bibiliya, bwana Ntamujinya? Abanyamahanga kuri twebwe iyo kwambutse umupaka tuba tugiye mu mahanga. Uwo ni ku isi, twebwe no ku isi imeze. Ariko guhindura, ntabwo iyi jambo rishatse gushoza intambara yo kujya guhindura Burundi uri umunyarwanda, ahubwo umuturanyi uturanye nawe ukaba ataramenya umwami Yesu. Kuko twebwe tukimara kwemera umwami Yesu twavutse ubwa kabiri, twitwa urubyaro rumwe. Niyo mpamvu uyu munsi igihe naragura, kandi nkaba naragura nkita papa umunyamahanga. Yego, igihe warambyara, ariko mu bwami tuzajyamo nyuma y'ubu buzima ntabwo tuzaba duturanye, azaba ari umunyamahanga kuri jyewe. amen. Kugira ngo muzane iwacu uyu munsi ni uko porofesi kuba nyimubona mu mubiri, kugira ngo tuganire mukure mu mahanga azajyamo, duturane mu bwami bw'Imana. Amen. Uvuze ngo umunyamahanga ubu ni umuntu utemera ko Yesu ari umwami n'umukiza, kandi ibihamya ni bitatu niko Yohana yavuze. Yaravuze ibihamya ni bitatu mu gitabo cya Yohana, urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 5:4, aravuga ngo kuko icyabyawe n'Imana cyose kinesha isi, uko niko kunesha kwanesheje isi ni ukwizera kwacu. Ninde uzanesha isi keretse uwizeye ko Yesu ari umwana w'Imana. Umurongo wa 8 hakavuga ngo kuko ibihamya ari bitatu, amazi n'umwuka n'amaraso, ngo kandi ibyo uko ari bitatu ni bimwe. Amen. Ati ibyo uko ari bitatu ni bimwe. Mu kiganiro umuco n'umuryango iteka tuba dukeneye ko abantu basobanukirwa kurushaho, kuko ni ibiganiro n'inyigisho nyinshi zizajya zitambutswa zicukumbura cyane ku magambo amwe n'amwe dukunda guhura nayo muri Bibiliya, ugasanga ntabwo tuyasobanukirwa kimwe. Hari nk'ijambo ngo ni inzira n'ukuri n'ubugingo, tuzabisubiraho mu kiganiro cyacu. Ariko hakaba itegeko Ntamujinya nashaka kugira ngo usorezeho wenda mu minota mikeya twakire abahamagara. Hari Yesu yabwiye abantu, arababwira ati intumwa ze nyuma yo kuzitegura no kuzigisha arazituma, aravuga ati mugende mu mahanga yose muhindure mwigishe. Mariko 16 mwigishe. Hari na Matayo 28 ku murongo wa 18 kujya ku wa 20, mwigisha abantu ubutumwa bwiza, abemera mu babatize, hanyuma mubigishe kwitondera ibyo nababwiye byose. Aha hantu rero tubonamo inshingano nkuru Yesu yari ahaye intumwa ze. Kandi uri intumwa uno munsi watumwe mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa n'ahandi hirya no hino ugenda. None ndashaka kumenya ngo twahoze tuganira mu itorero ryacu tugira inyigisho yo guhindura abantu kuba bigishwa ba Yesu. Wenda abadukurikira ku materaniro barabyumva, na hano biraza kujya bitambuka cyane. Iyi ntumwa gutumwa kugenda guhindura abantu kuba bigishwa ba Yesu no kubigisha, ubihuza gute n'amateraniro dufite uno munsi yacu mu matorero ya buri cyumweru? Amatorero yacu ya buri cyumweru, amateraniro yacu ya buri cyumweru, ubundi hariya ku cyumweru tuba dufite abahindutse. Bariya dufite ku cyumweru ntabwo ari abacu, ni abakristo barahindutse. Ntabwo wamuhindura keretse kumwigisha. Kandi niho mpamvu ejo bundi hari isomo nakiriye n'umwuka wera, ryari yerekwa ryanjye mawe n'Imana. Imana irasanga irambaza ngo umuntu aguhaye abana 5, Imana akaguha abana 5, akakubaza umwe anywa amahenehene, undi anywa amata y'inka, undi anywa amagurube, akavuga ati bandirira aba bana, none akagusigira amata yonyine. Umwuka arambaza ngo abo bana wabarira ate kugira ngo ubatunge. Uyu munsi dufite abantu Imana yatuzaniye
noneho abashumba babagira ababo babagira ababo. niyo mpamvu uzumva bangwa abakristo banjye, ntabwo abakristo bakiri ab'Imana. Ibyo nibyo Pawulo yagiye mu bihugu bya Aziya. Pawulo yagezeyo asanga bamwe barimo baravuga ngo twebwe turi abapolo, twebwe turi abakefa, twebwe turi abakristo. Pawulo bacicemo ibice mu idini bari bafite. Pawulo arababaza ngo Apolo niwe yababambiwe, mwabatijwe mu izina rya Kefa cyangwa ni mu izina rya Pawulo? Rero uyu munsi nta mushumba ukwiye kuvuga ngo umukristo wanjye, umukristo w'Imana nshinzwe kuyobora. Yego, kuko nyuma y'amaraso ya Yesu twese turi abagaragu, twese turi abagaragu, cyakoze turutanwa ku mpano kugira ngo Imana ityaze iyindi. Nk'uko birivuga ngo nk'uko icyuma gityaza ikindi, niko umuntu atyaza mugenzi we. Ubu twicaye no kugira ngo ngutyaze, kugira ngo unyaze. Amen. Ariko mbaye umukristo wawe wazama nijoro. Yesu aguhereza umugisha cyane, uti mbaye umukristo wawe wazangororera. Nibyo tuvugaho inshuti bantu mudukurikiye kuri televiziyo Yongwe. Tugeze mu kanya keza, turacyari mu kiganiro umuco n'umuryango mu burere mboneragihugu, ari byo shingiro ryo kwemera Imana. Turimo turegera ku musozo, turakira telefoni z'abadukurikiye, waba uhamagara utanga igitekerezo, ugisha inama, n'ubutumwa bugufi turabusoma rwose kuko dufite iminota mike isigaye tubasigiye. Nta mujinya aravuga ati rwose niyo mpamvu uyu munsi hagaragaramo ibice cyane cyane cyangwa se gucikamo kabiri kw'amatorero, nuko abantu bambuye abashumba cyangwa se abayobozi b'amatorero bambuye abakristo uburenganzira bwabo bwo kuba abakristo, noneho bakaba abajemusi cyangwa aba nta mujinya. Yesu nashimwe cyane. Ubwo nta rubanza ruharaho ngahora kuri aba bantu bayoboye amatorero. Ibyerekeye n'urubanza si nabivuga neza, kuko gucibwa k'urubanza rw'ibyo Uwiteka byamvuna kubisobanura, ariko nkanjye mubirebye bizadutera amakimbirane mu bakristo bacu. Bizadutera amakimbirane, noneho Imana izaca urubanza nyuma, kuko hari n'igihe uzihana ejo nyuma y'abakristo bawe ukihana ukagucira urwiza. Ariko nonaha hari ikintu wabibye kizasarurwa imyaka miremire cyo kwita abana bawe. Bivuze ngo uyu munsi icyo turimo tubiba ejo nicyo tuzasarura mu gihe kirekire. Nk'ubu hari ibintu bibaho ugasanga umushumba afite abakristo benshi atabatije, sabyo kubera impano yakiriye impano ikomeye. Imana imuhaye impano ikomeye yo kujya guhindura abantu, aho kugira ngo ayijyane guhindura abantu ayikoresheje gukereya abakristo babizera babandi bashumba bagifite ubushobozi bukenya. Nibo byiza abakristo be atabatije. Hari ingero nyinshi navugiye hano, ugasanga umuntu afite abakristo barenze miliyoni atarigeze ababatiza. Ku munsi w'isengesho ry'urusengero bagasubira gusaba imbabazi mu madini yabo, aho bagenda baturuka atarababatije. Imana iguhereze umugisha. Twirukange kubatiza, twirukange gukora inshingano ya Yesu, duhindura abashya, none aba haribo n'abakristo. Arakoze azi twihute nk'uko Yesu yabitegetse, kuko ni itegeko rye rya nyuma y'urugendo yari afite mu isi, aho yari abwiye intumwa ati mugende mu mahanga yose muhindura abantu abigishwa, hanyuma abemera mubabatize, ababatizwa mubigishe kwitondera byose ibyo nababwiye. Imana ibahereze umugisha. Rero bantu mudukurikiye kuri televiziyo Yongwe TV, nomero mwayibonye. Hanyuma ndabona dusigaje iminota mikeya kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu. Mu by'ukuri muri iki kiganiro nababwiye ko tuzungukiramo byinshi, kandi none munsi wa none nk'uko nta mujinya bitubwiye nk'umumisiyoneri, hari aho arimo kujyana ubutumwa bwiza, hari ibyo agenda asobanurira abantu. Ni n'umwe mu bantu dufitanye itsinda ryo kubwiriza ubutumwa bwiza, ngira ngo muzabona kenshi ati nzaza ntanga ubuhamya bw'umuco wacu wo mvukamo kwa se kwa Ndereye. Yesu nashimwe cyane. Ubwo yababwiyeho gakeya avuga ati hari aho yakiranye n'ingwe,
iyi ngwe igaragara. si ugukirana gusa hari aho yandinze, hari aho nabanye nawe. Aha, ubwo bivuze ngo uzagira igihe rwose uze ubwire abantu ukuntu ingwe yakurindaga, kandi hari umwuka w'Imana twahawe kugira ngo arinde abantu. Imana iguhereze umugisha cyane. Hari uyu uhamagaye, reka tumwumve. Alo Yongwe TV. Mwiriwe neza. Amahoro. Turi amahoro. Ikiganiro cyanyu twakinezerewe. Amen amen. Ariko twifuza ko umuvandimwe yatubwira muri make ubwo buhamya bw'inzoka n'ingwe. Ubuhamya bw'inzoka n'ingwe ukuntu zamurindaga mu rutoki, mu nzira aho yagendaga. Kandi muri make rwose tubyumveho gake. Reka turavugana nawe bitewe n'igihe dufite, twamutumira ku wa kabiri akazaba hari, akaza yateguye gutanga ubuhamya bwe mu minota miremire, kuko iyo avuzeho akantu gato yego duteye amatsiko. Reka tumutumire ku wa kabiri, azaba hari saa 11 za nimugoroba, abantu bamwumve. Ni ku wa kabiri sangahe? Saa 11 za nimugoroba kugera saa 12. Saa 11 ugana saa 12. Rwose tuzaba turi hano, kandi ntago ari bubyange, ni umumisiyoneri nicyo ashinzwe. Murakoze, Imana bahumugisha. Imana ibahereze umugisha. Muhamagaye muri hehe, mwitwa nde? Ni Rubavu, nitwa Mbawonimana Jean Dodier, ndi Rubavu. Jean Mbawonimana, Imana iguhereze umugisha Rubavu, aho muhagararire Gikomando. Kandi muhindura abantu. Muhindura abantu kuba abigishwa ba Yesu. Cyane rwose. Murakoze cyane. Imana bahumugisha cyane. Arakoze umuvandimwe hari Rubavu, yarahamagaye avuga ati nta mujinya rwose, iyo ngwe n'izo nzoka waretse ukazisobanura cyane, ariko iminota dufite ni mike yarangiye, kandi twagombaga gutambutsa ubutumwa bwiza. Ni umwanya tuzajya dutangaho gutanga n'ubuhamya, abantu bafite ubuhamya bushobora gufasha abandi kubaha no gukomera mu muco dukura muri Kristo Yesu, kuko Yesu niwe waje gushimangira ibyasi ku isi. Rero reka turebe nimba nta wundi uhamagara, twegere umusozo tuze guharira nta mujinya, aheshe umugisha abantu, kuko nzi neza ko ari umuntu, ari umusore, ari umugabo Imana ihagurukije muri iki gihe mu butumwa bwiza bwo kwamamaza hirya no hino muri Kongo. Ujya ujyayo ukavuga ubutumwa bwiza. Nakoreye igiterane muri Kongo ejo bundi, mvuye no Bujumbura. Intumwa zizeye wazikoreyemo umurimo imyaka myinshi. Imana iguhereze umugisha cyane. Urumva yuko turacyamufite. Nimba nta wundi uri kurekara kugira ngo tumwitabe, twafata akanya tugasenga dusoza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi ku wa gatandatu. Ndabona ari ntawe, hari uhamagaye. Alo Yongwe TV, mwiriwe. Yego, muri bande, muherereye he? Florence Igicumbi. Igicumbi Florence, muri amahoro? Amahoro. Ikiganiro umuco n'umuryango mwagikurikiye? Yego cyane, naje byo kubashimira. Yego. Nukuri Manuel atwubatse. Manuel arabubatse. Ariko rwose uzagaruka tubwire ubwo butumwa ubwo buhamya. Turamuraritse ku wa kabiri rwose saa 11 za nimugoroba azaba ari hano kugeza saa 12, kandi azagira akanya karambuye ko gutanga ubuhamya, kuko ubuhamya nabwo burubaka. Yego, nukuri tunyota cyane, kandi mwakoze namwe. Imana iguhereze umugisha Florence Igicumbi. Katwita bundi Yongwe TV, mwiriwe. Uyu nguyu ntago abashe gutambuka, ngira ngo yaramaze akanya ahamagara. Dusigaranye iminota nk'ibiri, kandi dukeneye ko nta mujinya ahesha umugisha abari badukurikiye muri iki kiganiro. Ni ikiganiro kigaruka kenshi ku wa kabiri saa 11 kugeza saa 12. Tuzaba turi kumwe na nta mujinya, turabararikiye. Ku wa gatandatu nakagaruka ni saa 7 kugeza saa 8. Twongera kubararikira. Nomero za telefoni muhamagaraho nizo, tubagira inama. Hanze iyi televiziyo turaba tuganira n'abantu tubitaba. Utahamagaye ndabona batangiye guhamagara abantu ari benshi, mwihangane iminota ntabwo ikunze, ariko na nyuma ya hano wampamagara nkakugira inama, nkagusengera, nkagufasha mu rugendo. Reka twumve uyu umwe gusa,
hanyuma dusenge. Yongwe TV mwiriwe. Aro nta mujinya. turabashimira Soza ushimira Imana kandi usabira abantu umugisha. Imana ibahereze umugisha. Pastor Karemera James niwe mwari muri kumwe, umuyobozi w'itorero DNPS mu Rwanda. Na nta mujinya. missionnaire nta mujinya Emmanuel. Wadusengera no. Turabashimira rero, Imana ibahereze umugisha abadukurikiranye. Tuzaganira ibintu byinshi biri imbere aha, kandi turi kumwe n'itorero intumwa zizeye nazo, naryo n'itorero ryanjye, kuko ndi mu missionnaire. Abandi bose bafite amatorero bumve ko nayo ari ayanjye. Amen. Nayo nzayajyamo kugira ngo tuganire ku magambo y'Imana meza Imana yavuze. Ibaho umugisha rero, ubwo no gusenga, wowe ufite umuryango bitagenda neza, wowe umva urwaye, wowe ufite ikindi kibazo cyo kubaza cyangwa cyo gusengera, wowe ubona umuryango, wowe ushaka n'umuryango, kubona udafite n'umuryango, biroroshye kubona umuryango. Imana ibahereza umugisha, mwizere Imana, kandi umuntu wese uturanye na mugenzi utizera yihutire kumuhindura kugira ngo ubutumwa bwa Yesu bwamamare mu Rwanda mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Mwami turagushimiye, izina ryawe nirabwe icyubahiro, dushimiye kugira neza kwawe no gukomera. Turi hano kubwo gusenga dushaka kumenya neza ukuri kubyerekeranye n'umuryango. Mwami niyo mpamvu dusengeye umuntu wese ufite famiye, umugabo ufite umuryango, umudamu ufite umuryango, abana bari mu muryango. Uyu munsi imiryango nyarwanda ndetse n'imiryango yose ku isi yose yemere ko Yesu ari umwami n'umukiza. Amen. Turagushimira kugira ngo umanure umwuka wawe, umanure imbaraga zawe, umanure gukomera kwawe, ushyire mu miryango irimo isenyuka, ushyire mu miryango iri mu madivorce, ushyire mu miryango iri mu bibazo, ushyire mu miryango iri mu ntambara, imiryango yongere kugira amahoro, nk'uko mu bwami bwawe mu byahishe handitswe ngo uzahamagara abo mu muryango wa Benyamini, uhamagara abo mu muryango wa Yuda, uhamagara abo mu muryango wa Simiyoni. Bivuze ngo mu ijuru muzi neza inyungu y'umuryango, kandi waravuze ngo umuryango iyo ubaye mwiza biba bishushanyije ururito. Turagushimiye rero, komeza umuntu wese warebye Yongwe TV umuhereza umugisha, kandi ubutwari n'imbaraga be ku bantu bose, abizera bose bahindure bene se, kugira ngo tuzabe mu bwami bwawe mu izina rya Yesu. Amen. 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 Imana ibahereze umugisha cyane abari badukurikiye ikiganiro umuco n'umuryango. Shingiro ryo kumenya Imana nakagaruka ku wa kabiri no ku wa gatandatu. Itorero intumwa zizeye rikeneye abavuga butumwa benshi, turabakira. Umpamagaye turaganira tukakuyobora uburyo ki waza kudufasha kurangiza inshingano nkuru. Cari mwuka w'Imana abane na buri wese. Amen. Amen. Turabashimira umugisha. Haleluya, ndabashuhuje. Ni Pastor Karemera James, umuyobozi w'itorero DNPS mu Rwanda. Kurikira ikiganiro umuco n'umuryango ariryo shingiro ryo kumenya Imana, kizajya gitambuka kuri Yongwe TV kuwa kabiri saa 11 kujya saa 12 no kuwa gatandatu saa 7 kujya saa 8. Muzungukiramo byinshi kandi muzamenya Imana. Imana iduhana umugisha.